Ikiguzi cy'umunezero Sizoni ya mbere Episode ya 15. Ubushize Arinelle yavuye mu bitaro nyuma yo guhemukirwa. Patrick we yari yariye karungu kubera ibikorwa by'umuryango we. Ese ibi bizaherera he? Reka dukomeze. Patrick akimara kubwira ababyeyi b'amagambo akomeye, yahise asohoka n'umujinya mwinshi. Ababyeyi basigara barebana babuze uvugisha undi. Papa Patrick yarebaga umugore we indoro isa n'inyutsa, ko ibiri kuba yari yabiketse kera, kuko yahoraga asa n'uburira mama Patrick ngo reka abana babane. Gusa nawe ntiyeruraga kubera ko imbere mu mutima yumvaga byaba byiza kurushaho ari uko umwana wabo Patrick ashakanye na Divine nk'umukobwa ukomoka mu muryango basa n'abafitanye igihango. Nyuma y'umwanya munini nta muntu uvugisha undi, mama Patrick yabajije umugabo we ati: ariko papa Patrick, kuri iyi mpamvu umwana atangiye kudusuzugura si uko nta gitsura ushyiraho nk'umubyeyi w'umupapa? Wakabaye ushyigikira muri uru rugamba? Erega kuba Patrick yabana na Divine nanjye simbyanze, ariko inzira we na Divine mubicishamo sinzishimira rwose. Mba numva hari ubundi buryo mwakagombye kubikora. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Murakabya dukabya dute ubwo? Ababyeyi bombi bakomeje guharira basa n'abatumvikana ku buryo ibintu byakorwamo kugeza ubwo Patrick yabaye nk'ucira umugani. Mama Patrick amwibutsa ko kera bakiri bato iyo bajyaga kuroba kugira ngo bafate amafi batayerekaga ko bashaka kuyagirira nabi, ahubwo babanzaga gusa nk'abayegeraho inshuti, bityo akizana akigusha mu mutego. Mama Patrick yabanje gusa n'udasobanukiwe ibyo yabwiwe, gusa papa Patrick ahita amubwira ati: buri icyo nshaka kuvuga nuko wenda twagerageza gusa n'abashyigikiye aba bana, ahubwo wenda tugashaka ku buryo twapanga niba banafite ubukwe bukazapfa, ariko bigaragara ko ari bo bwawe biturutseho, aho kugira ngo tubarwanye mu buryo bwatuma umwe abura ubuzima cyangwa umwana wacu akanatugirira ubwangu. Mama Patrick acyumva icyo gitekerezo yagisamye hejuru, kuko yumvaga ko ashobora kuba abonye uburyo ibintu byakorwamo kandi umwana we nta mwangi. Nanone kandi yarabonye amahirwe yo gupanga ikintu kizatuma Rene ababara, kuko ntiyari yarigeze amwishimira na rimwe. Mu by'ukuri papa Patrick impamvu yari azanye igitekerezo ni uko atifuzaga guhomba umwana we, ariko nanone ntiyifuzaga kubona umuhungu we ashaka hanze kandi ari umukobwa abona ko ari mwiza wamubera kandi ukomoka mu muryango w'inshuti magara. Mama Patrick akimara kumva icyo gitekerezo yihutiye gufata telefone ngo abwire Divine ko umugambi wahinduye isura, bityo ko nawe agomba kugendera muri uwo mujyo wo kwigira nk'aho ahindukiye agiye mu bashyigikiye urukundo rwa Patrick na Arin. Ku rundi ruhande, ubwo Divine akimara kumva inkuru mama Patrick amubwiye yahisemiye mu kirere, kubera ko Yesu atangira gushyira mu ngiro ibyo yari amaze kubwirwa. Muri byo harimo kwiyegereza Patrick na Arin. Yabanje guhamagara Patrick, nuko Patrick nawe nubwo yari azi ko uwo mukobwa atifuza ko akomeza gukundana na Irene aza kumwitaho. Divine yabanje kumusuhuza maze aza kumubwira icyari gitumye amuhamagara, agira ati: mu by'ukuri sinawe nombera mvuga igitumye nguhamagara. Ndabyumva, ubwo nta kindi ni ukunyibutsa ko nahisemo nabi ubwo nahitaga mu nkunda. Cyakora njye numva bavuga ko uhombya by'imyenyera. Patrick, rwose nguhamagaye ngamije kugusaba imbabazi. Cyakora naje gusanga urwo ngukunda rutagomba gutuma ubaho ubabaye. Ubwo si ibyo uri kuvuga, uri kubivuga ubivanye ku mutima? Rwose wumve ko ibyo ndi kuvuga mbivanye ku mutima. Wa mutima wagukunze ubu wamaze kwakira ko ngomba kugufata nk'umuvandimwe aho kugufata nk'uwambera umukunzi. Yego biragoye, ariko nzagerageza uko nshoboye kandi rwose ndakwinginze uzamfashe. Divi, niba ibyo uvuga bikwiye ku mutima, ni uko nanjye byanshimisha. Patrick, Imana yo mu ijuru niyo ntanze w'umugabo ko ibyo mvuga ari ukuri. Divi, nzi neza ko nkunda kandi nanjye sinkwanga pe. Ahubwo wenda ni uko jye numvaga ko tuzibera inshuti zisanzwe, ariko bitazagera aho nkunda urukundo nk'urwo wari umfitiye mu minsi ishize. Naho ubundi
nishimiye kumva ko wabonye ko Genari ne dukundana byukuri. Yewe, narabibonye pe. Icyakora nabigiyeho byinshi, birimo no gukunda ukunda utitaye ko ari we wese waba atabyishimiye. Rwose nibyo. Nyumva akadomorwa. Nubwo ari giye twageraga tugacika intege, urugo dukundana rwongeraga kudutera akabaraga, maze tukarushaho kwihangana. Divine na Patrick bakomeje kuganira, ndetse Divine asaba Patrick kweza kumusabira imbabazi Aline. Patrick niwe ntiyabyanze, ahubwo ubwo bari maze kuvugana, yese ahamagara Aline. Bahoraga bakumburanye, kandi rwose nta munsi washoboraga gutambuka batavuganye. Nyuma yo kubwirana amakuru, Aline yabajije Patrick impamvu yumva anezerewe. Maze Patrick aramusubiza ati: "Ari, ubu mutima wanjye ntiwakumva ukuntu uguwe neza." "Ngo uguwe neza? None se baba bakuzamuye mu ntera ku kazi?" "Oya, rega mukunzi wanjye, nubwo akazi ari keza, siko gatuma umuntu agira ibyishimo gusa. Ahubwo ibyishimo biterwa n'ibimukikije." "Ubwo se ushatse kuvuga iki?" "Mu by'ukuri, nubwo nahembwa miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda, ariko ababyeyi banjye bakaba batishimiye imyanzuro nafashe, ntacyo ayo mafaranga yamarira. Ariko ndamutse mpembwe make, kandi n'ababyeyi banjye ndetse n'inshuti zanjye zikubaha amahitamo yanjye, byanshimisha cyane." Mu kanya gashize, Divine yampamagaye. "Ese Maye, nuko rata, nari ntangaye ndutanga ibyishimo." "Ari, rwose winyumva nabi." "Sinkumvise nabi, ahubwo numvise ibyo mbwiye." "None se basi, wabanje kumva icyo nshaka kukubwira ari." "Si ukumbwira ko Divine yaguteye ibyishimo se, nabyumvise." "Ari, rwose ngihanganira nkusobanurire. Nibyo Divine yampamagaye, kandi ibyo yambwiye byanshimishije. Ngira ngo uzi neza ko ari umwe mu bari ku ruhembe rw'abaturwanyaga." "Ibyo ndabizi. Ni nayo mpamvu ntangajwe kandi nkababazwa no kumva ko noneho yaguteye ibyishimo." "Nyine yambwiye ko yasanze agenda badukundana by'ukuri, ko yabonye ko urukundo rwacu ntacyo yakora ngo arusenye. Yansabye imbabazi ku bibi byose yadukoreye, kandi asaba ko namugusabira imbabazi." "Ubwo se yabivuze bikwiye ku mutima koko?" "Nkurikije uko yabimbwiye, ashobora kuba yambwiza gukuri." "Aha, uriya mukobwa ko nabonye adasanzwe. Rero nzabyemezwa n'ibikorwa bye." Bakomeje kuganira, maze baza kugeraho basezeranaho. Ubwo Aline yaramaze kuvugana na Patrick, yese yihutira kubwira nyine iyo nkuru nziza. Yamusanze aho yari arimo azingira imyenda, nuko nyina amubonye ahita abona ko hari icyo ashaka kumubwira. Yahise amubaza amakuru, maze Aline abwira nyina ati: "Mama, mu kanya nari ndi kuvugana na Patrick." "Nakumvaga nubwo ntumvaga ibyo wavugaga." "None se wabwiye n'iki ko ari we twavuganaga?" "Ntabwo nyobwo ko bitwariye muri kuvugana. Hanyuma se yakubwiraga ibijyanye n'iki?" "Yari ari kumbwira ko wa mukobwa yageze aho akareka kwirirwa arwanya urukundo rwacu." "Diane se? Harya ngo niko yitwa?" "Yitwa Divine." "None se ko nshimye ko uwo mukobwa yabaye agahenge, ababyeyi ba Patrick bo uzabakizwa n'iyahe?" "None se niba Divine yamaze kubona ko atsinzwe, kandi bakaba ari we barwaniriraga, ubwo koko urumva nabo bataza gushyira agapira hasi?" "Mwana wa, gushaka mu muryango utagukunda biragatsindwa. Ntabwo nabikwifuriza mwana wanjye. Rero nugira amahirwe n'ababyeyi ba Patrick bazagera babone ko ibyo barimo bari ku ruhirusa. Bitabaye ibyo, ushatse wazareka kwirirwa ubana n'uriya musore." "Mama, nkunda Patrick cyane. Nta wundi musore nakunda rwose." "Ndabizi ko umukunda. Ariko nyine ukomeze usenge, ahari Imana izakora ibyayo." Hagati aho Patrick nawe yaje gutaha, ariko akigera hafi y'umuryango w'inzu y'iwabo, se wari uri mu nzu ahita atangira kumusuhuza, kandi rwose ibyo yabiherukaga kera. Ubwo yari akibyibazaho byinshi, nyina nawe yahise asohoka mu cyumba, nuko ahita avuga ati: "Ikaze mwana wa." "Ese none yo kumwishimira byagenze bitera?" "Ese ninde utakwishimira kubona umwana wanezerewe?" "Ni ababyeyi banjye, kuko bashyira imbere ibyishimo byabo bakirengagiza iby'umuhungu wabo." "Mwana wa, ntabwo twashimishwa no kubona ubayeho ubabaye. Urabona ukuntu usigaye wanitse amahahara, kandi muri uru rugo hatarabuze ibyo kurya?" "Sinabuze ibyo kurya, ariko nabuze umunezero." Papa Patrick yahise avuga ati: "Patrick mwana wanjye, ibyo uvuga birumvikana. Mama Patrick, twakoshereje umwana wacu cyane." "Nibyo rwose. Ariko Patrick, rwose guhera uyu munsi twiyemeje kugushyigikira." Patrick ati: "Yewe, sinakwizera niba koko ibyo numvise bivuzwe namwe." Nuko Papa Patrick ati: "Mwana wa, rwose izere ko twahindukiye, kandi tukaba twaguhindukiriye. Twaje gusanga ibyo uvuga ari byo, nuko twiyemeze kukwereka ko tugushyigikiye."
Patrick yahise abaza se ati ubwo se murabinyereka mute nuko se aramusubiza ati inkwano izatangwa kuri uriya mukobwa ukunda nimeje kuzayigushakira rwose naba numvise neza se rwose mwana wa Patrick yakomeje gusa n'ushidikanya kuko ntago yumvaga ukuntu byaba byihuse gutyo kuba Divine n'ababyeyi be bose baba bahise bahindura intekerezo zabo gusa mama yakomeje kumumara impungenge amubwira ko uko ari batatu bahuje ibitekerezo bagasanga bari guhemuka ndetse bari kwiruka inyuma y'ibyabasize yamwumvishije ko biyemeje kubashyigikira mu buryo bwari bwo bwose ndetse bagatanga icyo bizabasaba cyose nk'ikiru cy'iminsi bari bamaze babahangayikisha Patrick yahise atahawa n'ibyishimo ahita ahobera mama we wari umuhagaze imbere gusa mama we yahise arebana na se maze bombi bicanira akajisho nk'ikimenyetso cy'uko umugambi wabo utangiye kugira intangiriro nziza uyu mugambi mubisha se mwoka byaramwe uzagera kuki naho ubutaha icyo gice mumaze kumva cyanditswe na Samuel Dushimimana kinononsorwa na Dominique Kubwayo yasomwe na Jessica Manzi Mugeni ndetse na Samuel Dushimimana amajwi yafashwe kanatunganywa na Izerimana Fiacre mwakoze kudutega amatwi Nyumva akadomo rwa ntukicunirungu.